nkuko mubizi monde ya football tubamo twese turabikurikira turabizi munyemerere subira inyuma gato sezishize Rayon Sport ifite ama equipe abiri ifite equipe y'abana abakobwa murabyibuka ko twatwaye igikombe cya championnat y'icyiciro cya kabiri gituma tujya mu cyiciro cya mbere ubu turimo ndetse dukina finali igikombe cy'amahoro na equipe championne ya première division AS Kigali dutsindwa kuri penalty eshatu kuri ebyiri murabyibuka basaza babo ikipe y'abahungu twakinnye championnat ntitwagira amahirwe yo kuyitwara ariko ikipe ya mbere n'iya kabiri ziturusha amanota abiri dukina igikombe cy'amahoro turagitsinda turagitsindira turagihabwa ibyo biduha uburenganzira bwo guhagararira igihugu cyacu muri mu marushanwa nyafurika muri CAF Confederations Cup mananabyibuka ko mbere y'intangiro ya iyi saison turimo twakinnye Super Cup nayo twatsindiye mu yandi magambo ibikombe bitanu byakinwe mu Rwanda muri football bitatu byatashye muri Rayon Sport ibyo rero nta utabizagira ngo twageze aho tujya ahubwo nk'umuryango wa Rayon Sport n'amakipe yayo niho havutse akazi gakomeye niho havutse ko Rayon Sport tugomba guhagararira nk'uko mbivuze mu kanya u Rwanda muri CAF Confederations Cup tukazakina na ekipe Al Hilal yo muri ya Benghazi mu gihugu cya Libya umukino uzaba kuri 15 z'ukwezi kwa cyenda saa mbiri z'ijoro kuri stade iri mu mujyi wa Benghazi uko bukeye uko umwaka uza saison ikurikiraho bakagenda bishimira ibyo tubaha n'inshingano zabo bose rero tubanye neza turanabakeneye kuko abo bose wabivuze ari Canal hari n'abandi bagiye baza abo bose turi kumwe turakorana ariko haprize muri yakorezo nawe dukorana n'abakinnyi tugifite na staff technique n'abafana twakoze kandi turimo turakora ibishoboka byose nko kuyajyamo mu gutsinda iyi kipe dufite imikino ibiri yenda n'ejo kuyituza no kubi yaratangira amajonjora twe tugiye guhura twebwe tutaratangira amajonjora ubwo hari n'icyo bivuze ibyo ni uko bitatu ndavuga ngo ariko ibindi birashoboka kandi tubishaka ariko muri football ntabwo ari siyasi pibi fagitire shansi ibaho ibyo hanze y'ikibuga ujye umbwira ariko twe icyo nakubwiraga turimo turakora ibyo tugomba gukora turavuze ko abantu bafashije urugendo batugurije nta deni dufite tuzagaruka dukomeze ubuzima bwa Rayon Sport nk'uko twari tumeze mbere y'uko dukora urugendo nta mpungenge rero nta buteye ubwoba kuba twaranganije na Gorilla ndetse n'Amagaju ni ibisanzwe kuko ndagurira ubushize hari igihe yadutsinze kandi tudafite urugendo
mpungenge zihari akazi keshi kuruta kaba bandi dufite nibyo championnat dufite CAF competitions cup tugiyemo urumva twe dufite pression ndende n'akazi keshi ariko tubiganiraho turabigera nta mutoza yasuzumye championnat oya ahubwo tura umukino wose twebwe tuba twifuza kuwutsinda n'uwagicuti yewe twifuza kuwutsinda urugendo twaba turimo rwose rwa competition yaba na tournoi iri hano yaba n'umukino wa gicuti nakubwira ntabwo Rayon Sports turi abamarayika yari imana ibindi usomye des efforts zone ni ukuvuga ko icyo ni kimwe cya kabiri turifuza gutsinda turifuza turi ku rugamba ntabwo turi mu kiliziya ngo tuyicaye wiyicaye hano keza tumereye gutya izo situation ebyiri tuba turi ahantu tuba turi ku rugamba hari itangaza kirimo cy'uko perezida n'ushinzwe communication kubera akazi twamwunganye cyangwa twarakaye yambwira ati perezida ndagutumira ugatinda insinyira ibi bintu akazi kagiye gukorwa nanjye ntibyita akazi n'ibyabaye rero nibiba kugira ni esipuri y'uburwanyi ni esipuri yo kudatsindwa ni esipuri yo kukombativite umutoza ni mushya umunyatuniziya ubonaye n'umunyarwanda nta kindi banapfuye niyo birangiye aho mu kibuga hanze basubirana ubuzima numvise abanyamakuru bashaka kubigira ishu bashaka kumvikanisha ko iriya ntibyakabaye ibyakagezeho bya ekipe nka Rayon Sports ekipe nta kidasanzwe cyabaye nta byacitse byabaye kutumvikana abantu kurakaranya kutamenya gukontrolinga emotions muri muri situation ikomeye nk'iriya bibaho nka Rayon Sports ikina mu mvugizi turacyareba niba tuzashaka undi cyangwa niba izo nshingano mu bahari hari uwo twaziha kuko nanone hari urebuka buti ariko izi nshingano wazihuye amafaranga tukayasevinga akazi kakomeza gukorwa kakomeza gukorwa ubu rero twahugiye muri aka kazi turimo cyane turacyareba icyo twakora niba twashaka undi niba izo nshingano twashaka mu bayobozi bahari tukaguha izo nshingano akazi kagakomeza mo intego tugire n'ibyo dukoraho urujijo yenda biba byatangajwe bantu batasesenguye cyangwa se bifuza kuryoshya inkuru kugira ngo babone kurikira benshi iyo ni uburenganzira bw'umuntu bikaba rero isoza nsaba abakunzi ba Rayon Sports gukomeza kwiba hafi kuko ni ikipe yabo ari ibitekerezo byabo ari inkunga kuko nubwo nababwiye ko hari abafatanyabikorwa n'abandi bagize icyo gukora